Dore ngako tisara gatukuye mu bisaje cyo turabona murabyo awe nabe n'ugifata ibi Sando ubyumve neza Samba, você nem pode ficar chateado. Você nem pode ficar chateado. Batalha com Jesus é nome. Ah, o Deus mira. Bateragem nisso. Sande do programa de todo. Kanyombe nyine nayo afate muri kamera amagambo ariko yo